Ya reka mbashimire cyane mwese abamaze gukora subscribe n'abakunzi bacu cyane cyane mwese aho muherereye hirya no hino ndabashimira cyane. Murabizi ko duhari ku bwanyu dukora kubera mwebwe. Nawe nimba utarakora subscribe uyu ni umwanya ubundi nkuko mubizi ko BTN amakuru nicyo kintu cyambere. Nicyo kintu cyambere tuzwiho cyane. Nawe rero nimba ushaka amakuru azajya kugeraho amasaha 24/24 nta kindi ni ugukora subscribe. Nk'uko mubizi nyine dusanzwe tuzana abantu b'abanyempano cyangwa ibyamamare bigiye bitandukanye tukaganira nabo bakatubwira byinshi ndetse bakaganira namwe bakunzi banyu ko turabizi ko ni mwe bakorera. Rero baba batubwira byinshi ku hazaza habo n'imishinga bari guteganya. Uyu munsi urabibona ko ndi kumwe n'umwana hano n'icyuma ni icyuki. Ni igikobwa. Ko mbivuga gasigaze ntagari byo. Ndasetse nyine. Ndishimye. Urishimye. Ni icyuki rero murabibona. Ntabwo reka rero kumuvuga ahubwo arivuga kuko nawe ni umuntu mukuru sibyo? Cyane. None ariko ntiwivuga amazina ubanze wivuge muri bwa buryo bw'abantu b'ibyamamare nyine. Uyu munsi ndashaka kubabonana n'umwe wigunze. Abafitanye bifu nasohotse ngaruke mwiyunze. Abantu bose barasa ufata icyana pagasa ninesa gufata icyana pagasa ufata icyana pagasa gupagasa kuko ni ugushatse kuvuga gute gufata icyana nyine ukagikoresha akazi kose ushaka ushaka gipfa kuba wagifashe. Yawe mbonye rero ni Nessa bamwita Nessa. Nessa bimeze gute? Ni sawa cyane. Karibu kuri BTN. Murakoze cyane. Nubwo mwakiriye umaze kuvugisha amagambo menshi. Nta kibazo niyo yari akenewe mbere. Nessa ubundi uretse Nessa ubusanzwe ubundi Nessa ibyanditse amazina yanditse mu irangamuntu. Ni Umurerwa Vanessa ariho havuye Nessa. Ariho Umurerwa Vanessa. Ya. To describe ingire Umurerwa Vanessa cyangwa Nessa ni muntu ki? Nessa ni umukobwa mutoya ni umukobwa uvuka mu muryango w'abana batatu. Nessa ni umuhanzikazi. Uwo ni we Nessa. Nessa. Ya. Ni umwe mu bahanzikazi dufite b'abanyempano by the way. Kuko urabikora fresh cyane. Merci cyane. Ya. Ubundi Nessa afite nk'imyaka ingahe yatangiye muzika kuva ryari? Nessa yavutse muri 1997 ubwo abantu bazi kubara barabizi igihe navukiye barabizi imyaka yanjye. Watangiye muzika kuva ryari? Natangiye muzika kuva 2014 ngera aho ngaho nsa nk'uretse gukora ariko natangiye kubona ko Nessa by Nessa muri 2018. 2017 nibwo watangiye ubundi Nessa aba Nessa 2018. Yego. Kubera iki iyo harimo iyo interval ingana gutyo y'imyaka ine? Hari ibiba bitaragenda neza cyane cyane ko ubu ngubu industry ya muzika iri kwaguka. Mbere rero ntabwo byari bimeze neza ku buryo Nessa yaba Nessa. Rero 2018 nakoze indirimbo yanjye bita I'm in love mbona ntago itrendinze cyane. 2019 rero Nessa abona label nubwo twaje gutandukana ariyo Empire Record. Nessa rero ubu ngubu yagarutse muri 2020 ari Nessa wanyawe. Agarutse muri 2020 ari Nessa wanyawe. Nessa ni iki ubundi cyagupushinze kugira ngo ujye mu muziki? Ni uko numvaga mfite impano kandi n'abandi bantu bakabimbwira bakambwira Vanessa kubera icyo udakora kandi ufite talent bituma rero numva ko ngomba kubikora uko byagenda kose. Muri iyo myaka ine mbere y'uko tugera kuri Nessa wa 2020 mishyashya kuko iyo myaka ine yaciyemo ni iki cyatumye bisa nk'ibidindira ko uri umunye ufite impano uririmba fresh ufite ijwi ryiza ni iki cyatumye bidindira? Ikintu cya mbere cyatumye umuziki wanjye udindira harimo n'ubushobozi kuba ntakora audio nziza ntakora video nziza ndavuga
why sinakomeza gukora music kandi mbona ibikorwa byanjye nta hantu biri kugera ndavuga reka mbanze mbirekeho gatoya nkurikire n'amasomo then nibirangira nzakora music ubu amasomo yararangiye warangije mu biki narangije muri indimi ibutari By the way, indi miburi ari yo minsi imbere wazaba uri kudusimbura tubwire noneho urugendo rwawe kugira ngo utangire music winjire muri music wari uri kutubwira ibyatumye wenda usa nk'udindira kugira ngo yinjiremo byatangiye gute ubundi kugira ngo ninjire muri music kwanjye bwa mbere ninjiye muri studio najyanywemo n'umuntu bita Puff G yanjyanye muri studio ariko nararapaga ntabwo naririmbaga narapaga ubuse byarashize oya ndabiki ahubwo uhita udahora agaflow gato tuve ibyapaye weza atabura impampa mbwire kinkuta kwinkuta ni samatantu yitwike sereganya sereganya vuruganya vuruganya tubitaho twifunga nk'ipata caga niga siga reka pia reka turye ifoto have ya tubwire nyuma byaje kuvaho kurapa ubivaho kurapa nararapaga ariko narapa nkaniririmbira chorus noneho Puff G aravuga se kubera icyo utaririmba ririmba nibyo byiza kuko ndumva ari byo bimacinga kurusha kuba warapa ndaririmba nkagenda nkuri indirimbo gake gake nesa nyine aza kwibona yarabaye umuririmbyi wa nyawe turagiye none tugeze muri 2018 nesa aravuze ati ubu nibwo mbaye nesa noneho niki cyagukonfirimye ko uba ugiye noneho gukora umuziki bya nyabyo muri 2018 nabonaga icyambere nabonaga ko nakuzi kuko hari ukuntu ukora music ariko ukabona nyine harimo ubwana bwinshi nabonaga ko nakuzi ndavuga ubu noneho namenye kwihitiramo bya nyabyo icyo ngomba gukora ngomba kuba umuhanzikazi ndavuga reka noneho matane mpaka mbikoze nkagera ku cyo nshaka ubu noneho kigezeho ntabwo ndakigeraho neza ariko ndi kugenda nkozaho intoki ya 2018 Nesa 2019 tumubonye muri Ladies Empire yego Ladies Empire kugira ngo ujye muri byari bigenze gute urumva 2018 nari nakoze iyo ndirimbo yanjye bita I'm in love nubwo itatrendinze nari nakoze na video rero kuko Empire bashakaga gufata abahanzi bakizamuka rero babonye indirimbo yanjye biba ngombwa ko nyine mvugana kuko producer wabo Junior Merte System we yari asanzwe nzi arababwira hari umukobwa nzi bita Vanessa twakoresha rero njyayo ngezeyo turaganira nyine n'abayobozi ba Empire bumva impano yanjye icyo gihe barambwiye ati turirimbira akaririmbo kamwe ku buryo uri budukonfirme ndabikora rero bahita bambwira waw twagufata nta kibazo turakorana mwakoranye igihe kingana gute twakoranye igihe kigeze mu mezi atandatu niba ntibeshye atandatu bankoreye indirimbo yanjye bita termi audio na video bankorera na audio yanjye na alto ndetse na video amezi atandatu kari makeya niyo masezerano mwari mufitanye oya amasezerano twari dufitanye yari maremare cyane ariko ntabwo twabashije kumvikana na CEO mbwira rero ikintu mwapfuye ibintu twapfuye rero ntabwo nkunda kubigarukaho cyane kuko ni ibintu bisa nk'aho bitanshimishije ariko byananyigishije rero ntabwo nkunda kubigarukaho cyane pe ntabwo ari byiza kubigarukaho cyane ariko buriya hari nk'undi muntu byafasha
cyane cyane wenda hari n'undi muhanzi uko ari n'undi muhanzi kiri kuzamuka wenda ari kubona akavuga ati wow ndifuza kuzamera nka Nessa ariko akamenya ko izo challenge nazo zibamo muri music akamenya ko urugendo agiye kujyamo atari umuhanda uharu yurombereje ya niyo mpamvu ubugomba kubivuga kugira ngo bigira abo bifasha icyo nabwira uwo muhanzi cyangwa umuhanzi kazi ushaka kuba wende ushaka kuzamukira mu maboko ya label runaka ntago buryo abantu bose bameze kimwe nshobora kuba ngiye naragiye muri Ladies Empire bikangiraho effect ntitubashe gukomeza gukorana nkuko twe twasezeranye ariko we yenda yajya muri label bikamuhira rero ntago nahita judginga ngo mvuge ngo abahanzi ndabacinege nimuje muri label oya kuko nanje ubunyibonye kuko ubu ngubu nesa ndi kwikorana ngenyine ningiri kwikora ama audio ningiri kwikora ama video ubwo rero no kuvuga ngo niba Nessa ubu ngubu ndi gukora ku giti cyanjye ntago navuga ko abandi bahanze ariko bigomba kugenda niyo mpamvu rero ntago none angana judging ngo mvuge ngo wigenda wigira gutya ahubwo wikihutira ibintu byose ubonye umuntu akubwire ngo agiye kugufasha iteka akagiye kugufasha hari igihe ugenda agiye kugufasha bikarangira kuzimije bikarangira nibyo wateganyaga kuzageraho ubonye bipfuye rero pe ntago Empire ntago twakoranye neza bihagije nkuko twari twabipanze ariko ntago na judging andi marepo ntago na judging pe kuko umutima wanje dutangira nabonaga ari ibintu byiza kuko urumva bankoreye video kandi nziza ariko byageze hagati mbona uko nakekaga Empire siko bimeze ubwo ndavuga uko nakekaga manager wanjye kuko Empire abantu basikariya order pass ubwo niwe CEO abantu harakanuze ngo abantu basikariya order pass ubundi se ni yari umva nange icyo kibazo sinakigusubiza kuko uko nange kuba muri label nabaga nzi ko CEO ari pass ariko ha byagera mu kazi natwe nk'abahanzi ari njyewe ari Alto bakadusobanura ko le bifite abandi bantu bayigaragiye ariko abo bantu ntabona bonye bivuze ngo bazi ko bazi ko kuko no mu ma interview ya Pasi nkeka ko ugibona akavuga ati ntago ari njye nyiri Empire Empire ifite uyikuriye uyikuriye se we yari yamuvuga ukamwumva izina rero ubise binjyana ku kintu bivuze ko bashobora kuba baratubeshye kariya Pasi ntabyo nzi ngenzi ko CEO ari Pasi ariko nawe yatubwiraga ko atari CEO rero ni ukuvuga ngo nanjye icyo kibazo wakimbaza aka kanya yaba yikumpemukira ntabwo mbizi pe ndese uwayise wa ni wowe wavuze uti reka jyewe ntandukane namwe cyangwa niba wakubwiye ati no igende hagati yacu twembi icyo gitekerezo twarakigize kuko ari njye nabonaga ko ibyo bari kunkorera bitari gukorwa neza niba ndi umuhanzi nkoze video nkaba nkakubita andi mezi asa nk'aho ari atatu nta cyangwa hafa ne nta yindi ndirimbo ndasohora ntagomba ndi mu kazi rero numvaga ko mbikeneye cyane cyane ko njya kujya muri Empire nari mfite producer dukorana rero nahise ntekereza ko nsubiye kwa producer wanjye aribwo nakora ibintu byiza kurusha kuba naba ndiyo indirimbo yitwa ndaryohewe yakozwe uri muri Empire yakozwe mbura yakozwe ndimo ariko ntaramenya ko bashaka ko dutandukana kuko icyo gihe nagiye kuri studio ndakeka nsanga bari kuyirikodinga itarantarangira nzi ko nzaririmbamo birangira rero dutandukanye nayiririmbyemo mwatandukanye ariko yari yarasohotse yari itarasohoka yari itarasohoka kuko twatandukanye turi muri covid yaratangiye ariko tukiri muri guma mu rugo
ndumva bitoroshye. Nyuma yo kuva rero muri Ladies Empire, ubu Nessa ahagaze gute? Nessa ahagaze nk'umuhanzikazi uri gukora ku giti cye abifashijwemo na producer we. Ufite producer wanjye ni nawe twakoranaga mbere y'uko ntangira, ari we wanankuriye iyo ndirimbo yatumye Empire bamfata. Ubwo rero urumva ko producer wanjye numvaga ko byanze bikunze aza akazi, naravugaga reka ngumane na producer wanjye aba ari we umfasha ndeke gukomeza kuzenguruka cyane. Producer wawe ni nde? Yitwa Beat Killer. Abantu bamuzi kuri production bamwita Beat Killer. Abantu bamuzi nk'umuraperi bamuzi ku izina rya Fax Rapper. Fax Rapper akaba no Beat Killer. Yarica n'umugire w'umuntu uzi ufite amazina abiri. Umva noneho ni nawe muntu uzamenya ukubita beat. Ubu wasubiye kwa Beat Killer? Ubu nasubiye kwa Beat Killer. Hari indirimbo yawe nshyashya uherutse gusohora yitwa Ikivuguto. Ikivuguto niyo nshyashya uheruka? Niyo mfite, ni nayo nabaririmbiyeho tugitangira. Ugira utubiriremo, ugira uturirimbire akandi kantu gatoya. Shona koma funiramo jamashima meneramo utifuna nyuka pudi bamba tupade bade banga tupade bade fati chana jikomi chibaba uchimeneri chivuguto musaza. Ndabikusobanurira ikivuguto. Ikivuguto ko tuzi ko amata batabyita ngo kumena ngo ikivuguto ushaka kuvuga iki? Ikivuguto ikivuguto urabona hari ukuntu wowe ukora slang yawe. Ikivuguto turabizi ko ari ni ikinyobwa. Rero njyewe ni uburyo nabivuze muri slang ariko nashakaga kuvuga inzoga muri makeya. Noneho nabishyize muri slang yanjye ndavuga ngo ni ikivuguto nyine, kuko navuze ati fata umwana umukubite ikibaba umumenere ikivuguto musaza. Ikibaba gukubita ikibaba ni uburyo bwahaye nyine navugaga. Urabona hari ukuntu ushobora kujya muri pari runaka then abana barimo abana ubwo ndavuga aba baby ibyuki ibyuki muri kurya show ukabiha hayi zose nyine bishaka kabikubitamo hayi z'inzoga arunywa mitsingi arunywa wine arunywa konyage ibyo ushaka byose. Nubwo buryo rero nabivanzemo muri make ni indirimbo y'abantu bari muri pari runaka. Ikivuguto abantu se babyitiranya n'ibishego. Abantu babyitiranya n'ibishego, ndakeka ko nta bishego naririmbye. Umuntu ubifata nk'ibishego niko yumva indirimbo, ariko please abanyarwanda bajye bumva ibyo ngiye mbasobanurira nka nyiri indirimbo, ntibakumva ibyo bo bari gutekereza ku ruhande. Ni ukubera ko ikivuguto gisa umweru. Wowe se uri kumva basi wowe mbwira uri kubyumva gute ari igishego? Mbwira uko nawe uri kubyumva niba ari igishego. Nta gishego navuze, ariko ngereka nkubwire ntabwo nemeranywa n'abantu bavuga ibishego, bavuga ngo ibishego. None se iyo tuvuze amatwi tukavuga amaso tukavuga amazuru tukavuga umutwe, nta muntu njya mbona yikanga, ariko uvuze ibindi bice biri ku mubiri w'umuntu abantu barikanga. Ibishego ntabwo bibaho, njye ntabwo nyambara ibishego, ntabwo njya mbyumva ukuntu abantu bavuga ngo ni igishego. Ntabwo ujya imbere ibishego. Umva cyane. Niki uri gutegurira abakunzi bawe nyuma yo gusubiranya na producer wawe ugakora ikivuguto? Abakunzi bawe, abakunzi ba music, abakunzi ba music muri rusange by'umwihariko abantu bakunda Nessa, mfite indirimbo nshyashya yitwa Nk'igicu. Audio iri kuri YouTube. Ujya kuri YouTube channel ya Beat Killer ugasangaho audio Nk'igicu. Video nayo irajya hanze iki cyumweru, bivuze ngo Nessa rero bamwitege. Nyuma y'ibyo ngibyo, iki cyumweru ngiye gusohora challenge. Mfite indirimbo yitwa Ku Muhanda, ntabwo irasohoka, ariko ndashaka ko ababyinnyi muri rusange bazakora ama challenge. Iyo tuzabona irusha izindi azahembwa amadolari 500.
rero no kuvuga ngo ndasohora iyo projet vuba then ababyinnyi bose babe bari tayari kunyereka ko ku muhanda bari kuyibyina neza nkabibona ku muhanda ubwo uzatorwa madoya ye 500 tayari azaba ari tayari nindi nizere ko kora ibirimbo byinitse cyane cyane birenze cyo kubyinika ya reka twigire mu buzima busanzwe ho gatoya iyo style yo kwisukisha gutyo nago nago mbimenyere nago ibintu bimenyerewe we ninde wabitekerereje cyangwa umu designer wabikubwiye cyangwa niwe wabyitekerereje mfite umu designer wanjye nsuka wo mu mama turicara tugapanga rero nkamubwira ngiye nkeneye iki ukinkorere then nawe akabikora uko mbimubwiye na zina ryihariye iyi ngiyi ni kubita si uyibona ni kubita iyi ni kubita wimanukire ariko wanakitambikira ubishatse ni ukubita ukimanukira iyo tatuwaje ufite wayishyizeho ryari iyi tatuwaje mfite nayishyizeho muri 2019 ni inota ry'umuziki ryanditseho mama kubera ari mama washyizeho nuko ari we mama nkunda cyane ushyigikira mu bintu byose niwe watumye mba ndi hano yarayibonye nawe warayimweretse arayizi yakubwiye ngo iki sakiba yarambwiye ati wawu kuba ufite tatuwaje arabizi akazi nkora arabizi ko nemerewe kuba nashyiraho ikintu kijyanye n'uwo ndiwe means niba ndi umudiyakoni mu rusengero runaka mfite ukuntu ngomba kuba ameze rero kuba Nesa ari Nesa afite ukuntu agomba kuba ameze mama we agomba kumenyera uzi umudiyakoni bitagira amatsiko usengera muri iyihe dini njye nsengera ahantu hose bavuga Imana ndahajya urajya ugasenga ntabwo ngira idini runaka ngo mvuge ngo ndi umurokore ndi umukatolike ndasenga nagira abatizwa muze oya narabatijwe muri katolike nkiri akana gatoya ariko ntaho ngiye ubwanjye nk'umuntu mukuru ndajya ngo mvuge ngo nongeye kubatizwa ujya ubiteganya se ntabwo nakubeshya ntabwo njya mbiteganya bya katolike ndi umwana ndahagije ya ufite indi tatuwaje mu gatuza yego iyo yo isobanura iki iyi ngiyi yanditseho Kendrick Kendrick ni umuntu nkunda cyane ni umuntu ufite ikintu asobanuye ku buzima bwanjye ni umuhungu wanjye umuhungu wawe wanjye ufite umuhungu witwa Kendrick ya ubu afite imyaka ingana igiye kuzura itatu kubera icyo wahisemo kwishyira ku gatuza ni ku mutima ahoraho nyine ntabwo yavaho ajyana ni ku mutima ubu agiye kuzura imyaka itatu uzaduhamagare nyine tuzime duserebureka muzazima humura iyo yo ku kaguru yo iyo ku kaguru rero ni Madamu Samaki kubica yari Madamu Samaki ndamukunda cyane uramuzi ndamubona nyine bitewe n'ukuntu mubona byatumye numva nyine nshaka kumenya Madamu Samaki muntu then mushyiraho nyine nk'akadesayina kanjye n'agashusho nyine wabasha kumumenya se njya mukurikiraho gake gake nkagenda mureba ariko sindacukumbura neza ngo menye ariko naka designer nikundira nkunda n'ukuntu ameze ubwe ni agatangaza nyine kubona umuntu hejuru ari umuntu hasi ari ifi ni agatangaza niyo mpamvu ariko nashyizeho ndumva bidasanzwe Nesa abanyarwanda ni iki wabasaba ikintu nasaba abanyarwanda
bamfashe bakomeze kunshyigikira kuko mfite ibintu byinshi byo kubaha kandi byiza bamfashe bakomeze kumva ku mutima wabo ndese bamubitseho nk'umuhanzi kazi ntibatererana ibintu byanjye ibikorwa byanjye ngo bamere nkaho batabyitaye uya babireba umunsi ku munsi kuko buryo uko abantu bakomeje kugushyigikira cyane nawe urushaho gukora cyane kuko ubona abantu bagukeneye no kukubona nesa rero arahari kubwabo ya abantu benshi bakunze kuvuga ko abahanzi kazi bahura n'imbogamizi zigiye zitandukanye harimo abaka ruswa mu buryo butandukanye bishingiye ku gitsina wowe nta izo challenge ntabwo zakugezeho ntabwo izo challenge zijya zingeraho kuko buriya akenshi ari nabyo nabwira abahanzikazi bakizamuka guma ahantu hamwe reka kujya kwa Beatkiller ujye kwa Junior ujye kwa Nox no munsi ujye kwa Makebeat no munsi oya making a show kuri ahantu hamwe uri gukorera ibintu byawe kuko burya nicyo gituma na ba Tiwa Savage na bari aba Yemi Alade tubona abari mu maboko y'umuntu umwe nubwo nta management uba ufite uvuga ati yenda irancuramo amafaranga irakora iki ngiki ariko iyo ugumye ahantu hamwe ibintu byawe biba biri ku murongo ku buryo nyine bituma producer atakurushya nawe utamurushya kuko mu muziranye iyo ugumye ahantu hamwe umuntu amenya no agera ngo akamenya n'ijwi ryawe akavumenya ati runaka aririmba gutya mukoreye beat imeze gutya arayikoma neza rero ni ukuvuga ngo tuguma ahantu hamwe tureke kujarajara iyo ujajaye cyane nta kuntu kuko ntago wowe ubwawe ntago umeze nka Phil Peter ntago umeze nka Irene ntago umeze nka Yago ntago twese tuba tumeze kimwe uko ujya ahantu henshi rero niko ibintu bigucalenginga mu mutwe bigatuma wenda no gusara ya turi kugara ku musozo ndashaka kundirimbira akantu kamwe katari mu ndirimbo zawe Never mind, I find some like you. How is nothing pumped or breathed for you to don't forget me, I bet I remember you say sometimes the lights are low, but sometimes the horse is tired. Someone like you, Adele. Wow, wigeze wiga kunyundo? Ntabwo nigeze mwiga. Ujye utekereza kujyayo? Oya, ntabwo najyayo. Ntabwo wajyayo? Kubera iki utajyayo? Igihe ubu cyarangiye nyine, ndi gusaza. Sheka niba nshaka kujyayo nyine mu masaziro yanjye. Ariko bajya bavuga ko ntabwo abahanzi cyangwa inganzo ntabwo isaza. Ya ntago isaza niyo mpamvu rero ntago numva mbiteganya gufata amafaranga nkayishyura nkajya kwiga ku nyundo ntago njya mbiteganya numva bihagije ntago bihagije burya nta kintu kiba gihagije kuko buri munsi buri munota umuhanzi aho ari hose aba agomba kuba afite ikintu ari kwiga gishyashya kereka wenda ngiye nko kwiga production ariko nakubwiye mfite producer wanjye namwegera nkamubwira nyigisha iki ngiki ntago mbiteganya ko nafata umwanya nkagenda kwiga music producer wawe ni producer gusa cyangwa ni nawe uri ugufasha no mu bindi bitandukanye ni producer wanjye wa audio ariko kuko tumaze igihe kitari gito iyo myaka yose ndi kukubwira ameze nkaho yamfashaga niwe wamfashaga mu audio yanjye rero ni ukuvuga ngo producer wanjye ankorera ama audio ariko no ku ma video umuntu warebye ikivuguto n'abantu bari gukomeza kuyireba niwe wa shooting ziriya video then wo bitamsa arayeditinga
numva ni multifunction. Yeah, numuhanga. Multifunction. Yeah, no mu Rwanda nuhe muhanzi kazi wemera? Bose ndabemera kuko bose barakora. Buryo umuntu akora ubugomba kumwemera. Bose ndabemera ariko mfata Cecile Kayirebwa nk'ikitegererezo ku bahanzi kazi. Ngafata Norris umu legend wavunikiye ibyo akora. Hari indirimbo ya Cecile Kayirebwa n'imwe uzima. Ya ndazizi ariko waba ngo uyibwire ngo uyindirimbire. Ya ndabizi. Ndazizi ndazumva cyane. Nkunda kumva abahanzi bose muri rusange. Abahanzi mba ntazi indirimbo zabo ni bake cyane. Ya ubu Oda Paccy muhuye wamubwira iki? Namubwira ati ishuri wanshyizemo ni ryo shuri rya mbere ryiza nyine nubwo atamfashije bihagije ariko yarampumuye atuma mbona ko ntagomba kwizera abantu bose batavuye utayikizera byatumye mu mutwe wanjye naguka nkabona ko ngomba kwifasha ibintu byose ntagendeye ngo yarankorere iki ariko nkurikije ibyo bintu uvuze bitarumva ko wavuye muri Ladies Empire bitari muri situation nziza urumva ni ishuri bagushyizemo ngo barize bihagije narize cyane bihita byumvikanisha ko wavuyeyo ubabaye sibyo nta kintu kibabaje cyambabaje cyane burya kubabara iyo nza kuba narababaye cyane naritaye ku byo nabonaga nkababara cyane nari guhita mfata decision yo kureka umuziki ariko ntago nababaye ahubwo narikanze umutima wanjye warikanze ni iki cyagukanze kurusha ibindi ikintu cyanganze kurusha ibindi ni ukubona wari wabona kuba wuriye nk'ahantu ubwo ndabivuga ku bana batoya umwana muto iyo yuriye ahantu abavuga ati nagwa nako nasimbuka nakwikaraga nagira gute uyu muntu uri hano byanze bikunze ategetswe kunsama wari wabona icyo kintu umwana ikintu cyose akora bavuga ati barampata ndabizi ntabwo umwana yaba yuriye ku gasima ngo umureke ahanuke noneho ibaze kwizera umuntu ibaza umwana kwizeye ibyo bintu ntubikore ukamurebera gutya ukamwihorera nawe yavuga ibintu natekerezaga si byo rero ikintu cyankanguye kurusha ibindi ni uko nasanze uwo nari nizeye mvuga ati kuko ntakubeshye nkijya muri Ladies Empire naravuze ati byanze bikunze nese agiye kwaguka umuziki wanjye ugiye kuba big rero ibaze ko noneho narize ibyo bintu bikarangira bitabaye nicyo kintu cyanshituye kurusha ibindi nkumva ko ngomba kujya nizera umuntu 20%. Abandi bahanzi mwabanaga hariya bo mwari mubanye gute ntago bari benshi yari njye na Paccy ndetse na Alto twari tubanye neza ku buryo n'ubu ngubu Alto tuba tuvugana cyane nk'umuntu twakoranye bo baracyari ariko yego Alto ariyo Nessa rero turi kugana ku musozo ndagira ngo ubwire abanyarwanda cyangwa abakunzi bawe by'umwihariko baba ku expecting iki muri music yawe banyitege nk'umukobwa utandukanye uburyo ntandukanyemo ni ukuvuga ntago ndi muri style runaka ntago ndi kuri R&B ngo mvuge ngo ndakora R&B gusa ngira ngo abantu bari kumva ikivuguto bakumva nk'igicu bari bubibone cyane ko ari ibintu bitandukanye bidafite naho bihuriye ndo umuntu uzajya ubaha style zose ndavuga dancehall R&B afrobeat banyitege nk'umuntu utandukanye turi gusoza sasa nk'uko twatangiye nyine ubibwira nk'umuhanzi ndagiye dusoze none nabwo ubibwira nyine ubasezera nk'uko uwanyizeje yuko utazansiga tuzagumana
Rwarumuri wamurikiraga ruri kuzima maze kugwasa mutima na busima ntako yisi ikunsa ubusa hinduye imirisho ndabibona ni nk'igicu iyo ngiyo bita ni nk'igicu. So babwire imbuga nkoranyambaga zawe n'uburyo bajya babona indirimbo zawe. Indirimbo zanjye ni kuri channel ya Beatkiller, niho ibikorwa byose bijya kuko niba twaravuganye gukorana minzi ko dufite ukuntu tuzajya dukorana kugira ngo nitubona na ya nyungu iva mu bikorwa byacu tubone uko tugabana bihagije. Ni kuri channel ya Beatkiller niho usanga indirimbo zanjye zose, nk'igicu audio ubu nayo yagezeho, video nayo muri iki cyumweru barayibona. Facebook ni Nessa Nessa, Instagram yanjye ni It's Nessa. It's Nessa. Yego. Ubu wagutumira mu yindi lebo ayijyamo? Bisaba kuba bujuje ibyo nkeneye nanjye nujuje ibyo bakeneye. Nessa, wakoze cyane kuza kwitabira utumire rwacu kuri BTN kandi turizera ko n'ubutaha n'ubu wakoze ikindi gihangano cyangwa indi ndirimbo nshyashya. Ndagaruka vuba ahubwo. Ya, turagutegereje kandi feel free, uzajya utubwira nta kibazo. Thank you. Kandi Abanyarwanda ndabashimira cyane kuko ikivuguto bari kuyireba bihagije kandi nibajya bareba ibikorwa byanjye bajye bakora subscribe kugira ngo ibintu byanjye byihute. Murakoze cyane. Yeah.